Muhawe ikaze ku rubuga Reason for Belief, urubuga rudafite aho rubogamiye, rwakira buri wese kugira ngo tuganire ku myemerere. Ingingo ya mbere tuganiraho iragira iti: umuntu yaba ari we waremye igitekerezo cy'Imana? Muri iki gice cya mbere turaganira ku mateka y'Imana. Umuntu yahita yibaza ati ese turi bande gutinyuka kwibaza ku mateka y'igitekerezo cy'Imana ko yaba yaravuye ku muntu? Iki ni ikibazo cyumvikana kandi gifite ishingiro. Gusa umuntu yagisubiza abaza ikindi kibazo: ese twizera ko Imana ari umubyeyi? Hari umubyeyi wababazwa nuko abana be bari kwibaza ku mateka ye? Igisubizo kuri benshi nibaza ko ari oya. Ese nimba Imana yaraduhaye ubushobozi bwo kwibaza, tukibaza ku mazi tunywa niba asukuye, tukibaza ku mahitamo twagira y'amashuri meza y'umwana, tukibaza nimba bikwiye ko twagura iki cyangwa kiriya, kuki ubwo bushobozi budutandukanya n'inyamaswa tutabukoresha twibaza ku Mana yaturemye? Mbere yo kwizera cyangwa kugirana umubano n'umuntu, akenshi twibaza ibibazo bikurikira: ese uyu muntu ava he? Harya twamenye dute? Burya niyo mumaranye igihe usubiza amaso inyuma ukibaza ibyo bibazo. Yewe niyo mutahuye amaso ku maso, ubaza abavuga ko bahuye nawe amateka ye ndetse n'uko bamumenye. Ibi rero nabyo bijyanye n'Imana. Imana tugomba kwibaza ati ese tuyizi dute? Muri iki gice cya mbere turarebera hamwe cyane cyane icyo abahanga n'abashakashatsi bakoresheje siyanse mu nyigo zitandukanye, research, bagezeho kuri iki kibazo. Aha tuzifashisha nka biology, ibinyabuzima, inyigo zijyanye no kwiga ibinyabuzima, psychology, inyigo zijyanye no kwiga imitekerereze y'umuntu ndetse n'imyitwarire ye. Tuzakoresha anthropology, yiga ukuntu abantu bagiye biga bagabanya mu masosiyete atandukanye ndetse n'indimi zagiye ziranga izo sosiyete. Tuzakoresha histoire, amateka, history ndetse n'ibindi. Mu gice cya kabiri tuzarebera hamwe icyo abahanga mu iyobokamana, theologians, mu myemerere itandukanye, cyane cyane iyihuza abantu benshi kandi yakorewe inyigo zizwi nka Judaism, Christianity, Islam n'ibindi, twumve nabo icyo bavuga kuri iyi ngingo. Uwazifuza kumenya izo nyigo, aho tuzikura, icyo bita sources, yatwandikira cyangwa agahamagara kuri Facebook na Instagram kuri Reason for Belief. Nk'uko rero abahanga cyangwa abashakashatsi babigaragaza, ibiriho bifite ibintu bihuje, yaba twebwe abantu, inyamaswa, ibiti, amazi, amabuye, inyenyeri ndetse n'ibindi. Dufite ibintu duhuje nka oxygene, ni ukuvuga umwuka abantu bahumeka. Umuntu akagira ibintu ahuje by'umwihariko n'inyamaswa, cyane cyane izibarizwa mu muryango wa Great Apes, mu Cyongereza les grands singes mu Gifaransa. Uwo akaba ari umuryango ubarizwamo inyamaswa nk'ingagi. Ibyo tubibona nko mu buryo izo nyamaswa zifite ingingo z'imbere mu mibiri ndetse n'amagufa ateye nk'ay'abantu, ibyo bita mu ndimi z'amahanga internal organs cyangwa bones. ndetse n'ubwoko bw'amaraso
busa nk'ubw'abantu, blood type, ni ukuvuga ubwoko bw'amaraso. Ariko twe icyo turi bwibandeho cyane, izo nyamaswa zifite uburyo zibaho muri sosiyete yazo, bigaragaza imitekerereze yabyo nubwo tutamenya icyo bishatse kuvuga dukoresheje indimi zikoresha. Ingero, umuyobozi w'umuryango abayobora abari muri uwo muryango, gahunda zigenderwaho muri uwo muryango ziba zizwi, uburyo bwo gukemura amakimbirane buba buhari. Ariko cyane cyane n'iyo inyamaswa imwe yakosheje igira umutima wo kwikosora, aho ibyo twakwita nko kwihana. Aha umuntu yahita yibaza ati ese niba natwe kuba dufite umutima wo kwicira urubanza tukihana aricyo kimenyetso cyerekana ko Imana yadushyizemo umutima wo kuyishaka, aho n'inyamaswa nazo ntizaba zifite ukwizera mu Mana cyangwa zizahura n'Imana? Niba tutibaza ko inyamaswa nazo zizahura n'Imana cyangwa zizagira icyo zibazwa n'Imana ku buryo bitadusaba kujya kuzigisha nazo kugira ngo zigire iyo myemerere, kuki twibaza ko twe tuzahura n'Imana kuko dufite uwo mutima? Gusa icyo umuntu atandukaniyeho n'inyamaswa ni inyota yo kumenya no kwibaza ndetse no kutaguma mu bintu bimwe. Nk'uko abashakashatsi babigaragaza, abantu ba mbere babayeho ahagana mu myaka y'ibihumbi 200 ishize. Ibyo babimenya bakoresheje fossil records na carbon dating, ni ukuvuga ubuvumo burimo ibyasigaye nk'amagufa y'inyamaswa cyangwa ibiremwa byabayeho, ndetse carbon dating ni uburyo bwo kumenya igihe ikintu kimaze. Bakoresheje ubwo buryo rero, bari abantu b'icyo gihe bigaragara ko bari bataragira ubushobozi buhagije bwo gusobanura no gusobanukirwa ibintu. Ingero z'ubushobozi bwabo aho bwari bugeze, nko kuvuga bimaze imyaka iri hagati y'ibihumbi 50 n'150 gusa. Kwandika byo ni ibya vuba kuko bimaze imyaka 5,500, kuko inyandiko za mbere zagaragaye muri Mesopotami cyangwa Mesopotamia muri Iraq ya none, aho abariho icyo gihe bavugaga ururimi rwitwa Sumerian ndetse n'izindi ndimi. Aha inyandiko badusigiye zirahari, zimwe muri zo zashoboye kumara iki gihe cyose, ndetse tuzazifashisha tureba icyo bibazaga ku Mana. Ariko nanone aha ntibyatubuza kuhibaza twira tuti ese niba amadini cyangwa imyemerere myinshi yaratangiye muri icyo gihe, aho ubushobozi bwo kwibaza bw'abantu bwari bukiri hasi, aho n'imyemerere baturaze nayo ntiyaba ifite imitekerereze nayo yari itaratera imbere? Ibyo tuzabigarukaho mu gice gikurikira. Abantu icyo gihe rero mu byo baturaze ni ugushakisha impamvu ya buri kintu cyose. Bizeraga ko ikintu cyose gifite gutekereza, kandi ko kugwa kw'imvura, imitingito n'ibindi biterwa n'ikintu gifite imbaraga cyangwa ibintu bifite imbaraga, ndetse ko ibintu byinshi cyangwa byose nk'amazi, ibiti, inkuba, amabuye n'ibindi ari agents mu Cyongereza cyangwa agent mu Gifaransa, ni ukuvuga ibintu bifite gutekereza ubwabyo muri byo, kandi ko biba byoherejwe n'Imana cyangwa ibindi bintu bikomeye kubw'impamvu runaka, nko guhana abantu ndetse n'ibindi. Ese ubwo ntitwaba tubona iyo myemerere muri iki gihe kitari icya kera cyane?
nk'aho abantu iyo bataramenya impamvu z'ibintu byabaye nk'imyuzure ya za tsunami, inyamaswa zateye nk'inzige ndetse n'ibindi, ari ibintu biba byoherejwe n'Imana. Nyamara ibi iyo bimaze gusobanuka hifashishijwe ubumenyi ko biterwa n'ihindagurika ry'ikirere, ibiri munsi y'ubutaka ndetse n'ibindi, usanga iyi myemerere cyangwa iyi mitekerereze ihindutse ndetse ikanashiraho burundu. Urundi rugero twatanga ni nk'aho usanga cyane cyane nko mu myemerere imwe yo muri Afurika, aho umuntu iyo arwaye abantu batangira kwibaza ko ari imyuka y'abakurambere itishimiye uko ibintu biri kugenda. Ariko ubu aho ubumenyi mu by'ubuvuzi bwiyongereye, ubu umuntu iyo arwaye yihutira kujya kwa muganga kuruta gutekereza ko yaba ari iyindi myuka yabiteye. Urundi rugero rwihuse twabona ni nk'abantu bafite ubumuga bwo mu mutwe, aho abantu batangira kwibaza ko yaba ari iyindi myuka, satani ndetse n'ibindi bintu byaba byabateye. Ariko ubu kuko haje ubundi bumenyi bujyanye n'imitekerereze ya muntu, ibyo bita psychology, ubu ntabwo abantu bagitekereza ibyo, ahubwo bihutira kujyana uwo muntu kwa muganga. Aha rero byahita bituma umuntu yibaza ati imyemerere y'uko haba hari imyuka yindi, amadayimoni, amagini ndetse n'ibindi, ntibyaba byaravuye muri iyi mitekerereze y'abo bakurambere? Ese noneho ubu ibimenyetso twaba dufite cyangwa proof y'uko iyo myuka ibaho ni ibihe? Gusa kuko icyihutirwaga byabaga ari ukuramuka kuri abo bakurambere, survive, kwibaza kuri ibi bintu byarushijwe imbaraga no gufata ibyemezo bivuye mu kwemera batatekereje, ariko cyane cyane kuko batabaga bafite n'ubushobozi bwo kumenya icyabaga kiri gutera ibyo bintu. Urugero, nk'iyo umuntu agenda mu ishyamba ukumva ikintu, umubiri wawe mu gice cyitwa sympathetic system utuma wiruka cyangwa ugashaka aho wihisha mbere yo gusesengura nimba hari umuyaga cyangwa igisimba. Nyuma iyo umaze gutuza bivuye mu gice cya parasympathetic system, nibwo utangira kwibaza koko ku mpamvu yaguteye kwiruka cyangwa kwihisha. Aha umuntu yahita yibaza nanone ati ese iyi myemerere abantu bamwe cyangwa benshi bagifite muri iki gihe yuko ibintu bimwe na bimwe badashoboye gusobanukirwa ari Imana yabibizi cyangwa se byaba biva mu isi y'umwuka, ntibyaba biva, iyo myemerere ntiyabiva mu bwoba bwo kutamenya, kuko tutaramenya igitera ibyo bintu. Urundi rugero twatanga ni nko guhitamo kwizera Imana yo mu myizerere runaka ukareka indi. Ese ko hari imyemerere irenga 10,000 ku isi, kandi yose ikaba idahuza ku bintu byinshi Imana ikunda cyangwa idakunda, uzi gute ko witeganyirije neza mu myemerere wahisemo, kandi ko Imana muzahura uvuye kuri iyi si cyangwa ku munsi w'imperuka ariyo wahisemo? Ingero ni nk'abakristo bavuga ko utagera ku Mana utanyuze kuri Yesu cyangwa Yezu. Abisilamu bo bakavuga ko Yesu atari Imana kandi igitambo cy'Imana kugira ngo tubone ubugingo buhoraho bitaba umuntu. Ese ibimenyetso ko waba warahisemo neza ni ibihe? Uvuze uti Imana izakubabarira kuko utahisemo neza, kuko utari uzi ukuri nyako, ariko ko izareba ibikorwa byiza wakoze, uzi gute ko uburyo usenga, ufasha abantu cyangwa ibyo urya cyangwa utarya atari ibyo Imana izagenderaho iguhana? Ese nimba uzagendera ku bikorwa byiza cyangwa Imana yo izagendera ku bikorwa byiza umuntu yakoze, kuki utakora neza imyemerere ukayireka? Ese ibyemezo bifashwe mu kutamenya kubera ubwoba byaba ari ibyemezo bikwiye gufatwa
by'ukuri? Ibyo nibyo byatumye rero abantu b'icyo gihe batangira kwiyambaza icyo amadini amwe yita ibigirwamana. Bamwe batangira kwiyambaza izuba, ukwezi, imana y'umuriro ndetse n'ibindi. Ibyo ngibyo nibyo abantu muri iki gihe bita ibigirwamana, ariko iyo myemerere yabaga yazanywe n'uko abantu bafite ubwoba bwo kudasobanukirwa impamvu ibintu biri kuba, bagahitamo kwizera yuko ibyo bintu byaba biterwa n'iyindi myuka, noneho bagatangira kwiyambaza cyangwa se bakiyambaza ibyo babona. Mu mico itandukanye rero y'abantu b'icyo gihe, abenshi cyangwa hafi ya bose basengaga imana nyinshi, icyo bita polytheism cyangwa polytheism. Kera kabaye aho abantu batangiye gutera imbere, batangira kwibaza bati, ese ko dusa nkaho ari twe dufite ubwenge buruse ubw'ibindi bintu, aho izo mana ntizaba zifuza ubusabane natwe birenze kunyura mu nkuba, imyuzure, izuba n'ibindi bintu? Niko gutangira gusenga buri wese yiyambaza imana azi. Nk'ingero zijya gusa nk'izo twavuze haruguru, urwaye akiyambaza imana, yakira akavuga ko imana yumvise gusenga, atakira akavuga ko imana itanejejwe n'ayo masengesho. Ese aho ntitwaba tubona iyo myemerere muri iki gihe cya vuba, aho umuntu iyo arwaye cyangwa yifuza ikintu asenga agasaba imana, yakibona akavuga ko imana yumvise gusenga, atakibona kitagenda nk'uko abyifuza akavuga ko wenda ntavuge ko imana itanejejwe n'ayo masengesho, ariko akaba yavuga ko adafite kwizera guhagije, cyangwa se akaba yavuga ko imana bitari biri mu gushaka kwayo. Ese nimba kubona icyo wifuzaga ndetse no kutakibona byose ari ugushaka kw'Imana, twamenya gute koko ugushaka kw'Imana? Ese niba gusenga bigomba kurangira ari ugushaka kw'Imana kubaye, byaba bimaze iki gusenga? Ko cyane cyane ko gusenga bitari buhindure icyo Imana yapanze kiri mu mugambi wayo. Gusa uko ubumenyi bwagiye bwiyongera nko mu bintu byo mu buvuzi n'ibindi, niko ibintu byinshi byatumaga abantu bakomeza icyo gitekerezo cy'Imana byagiye bigabanuka. Ahubwo ibibazo bitangira kuba kuki tutagera ku Mana ngo tuyimenye. Bimwe mu bisubizo byabonetse ni uko umuntu n'isi nibyo byanduye, niyo mpamvu tudashobora kugera ku Mana. Ariko abantu bagahita bibaza, ni iyihe Mana turi gushaka kugeraho? Abantu bagahita bavuga bati, hari Imana imwe iziruta zose, nubwo n'izindi zaguma kuba Imana, ariko hari Imana imwe iziruta zose. Iki gitekerezo rero cyitwa geocentrism cyangwa geocentrism cyahuye neza n'imyemerere yariho icyo gihe. Iki gitekerezo cya siyanse cyatangiwe n'umuntu witwa Ptolemy of Alexandria cyangwa Ptolemy wa Alexandria ahagana mu myaka y'imbere gato y'140 nyuma y'ivuka rya Kristo, aho yavugaga ko isi iri hagati y'imibumbe iyizenguruka, kandi ko umuntu byumvikana kuko ari muri iyo si iri hagati y'indi mibumbe nawe ari hagati. Ariko icyo gitekerezo cyashaka kuvuga icyo gitekerezo cya siyanse cyahuzaga neza n'imyemerere y'uko umuntu ari hagati n'isi iri hagati, kuko ikintu kiremereye kandi kidasa neza cyanduye nicyo kiba hagati. Rero umuntu n'isi biri hagati kuko byanduye, ni ukuvuga ko bidashobora kugera ku Mana. Ariko inyenyeri, izuba, ukwezi n'ibindi byo ntibyanduye, niyo mpamvu byo bitari hagati nk'isi. Rero nibwo hadutse imitekerereze
ivuye ku kibazo kivuga kiti ese Imana twazayigeraho dute? Abantu batangira kuvuga ati Imana zishobora kuza mu isi gucungura abantu cyangwa gutabara abantu, ndetse yuko hari n'abantu bamwe bagaragaje ibikorwa by'indashyikirwa bashobora guhinduka Imana, cyangwa se baba bari Imana zaje mu mibiri kugira ngo zitabare abantu. Noneho zamara gukora icyo akazi kazo zagomba gukora mu bantu, zikaba zazamurwa zikahinduka Imana. Ntizijye hejuru cyane ngo zibe nk'Imana, ariko nanone ntizijye munsi ngo zimere nk'abantu zikajyamo hagati. Ibi bigaragara cyane cyane mu mateka y'Abagereki ndetse n'Abaroma. Ibi ariko tuzabigarukaho mu buryo bwimbitse mu biganiro bikurikira. Ibyo abahanga rero b'icyo gihe bari berekanye byaje ari byo bita geocentrism. Byaje kunyomozwa n'ubundi bushakashatsi bwerekanye ko isi itari hagati, ko ahubwo izuba ari ryo riri hagati, ibyo bita heliocentrism, heliocentrism, bivumbuwe n'umuntu witwa Nicholas Copernicus mu myaka y'1543, ndetse abifashijwemo na Galileo wari waravumbuye telescope, ni ukuvuga icyuma kireba mu isanzure. Icyo cyuma kireba mu isanzure cyaje kubona ko ku kwezi naho hari imisozi n'ibibaya ndetse n'ibindi bintu bijya gusa nk'ibiri ku isi. Noneho bifungura amaso abantu, babona ko koko ukwezi, inyenyeri, izuba n'ibindi bitari perfect cyangwa parfait, uvuga bitari nta makemwa 100%, ko ahubwo nabyo bifite ibindi bintu bibiranga nk'ibiba hano ku isi. Bishatse kuvuga ko n'isi ishobora kuba itari hagati kuko yanduye. Ibi byatuma umuntu yibaza, nimba ubu tuzi ko isi itari hagati, bivuze ko umuntu nawe atari hagati. Ubwo ntibyatuma tunibaza koko n'iyo myemerere yindi yari ishamikiye kuri iyo, ko umuntu ari hagati kuko yanduye, cyangwa se umuntu hari ahantu yavuye akagwa, yavuye mu bwiza bw'Imana akagwa hasi. Ubwo ibyo bintu ntibyatuma umuntu nabyo abyibazaho ko byaba ari ukuri. Aho umuntu ahubwo ntiyaba agenda azamuka mu bumenyi, ko tugenda tubona ko imyemerere mu Mana cyangwa imyemerere mu yindi myuka runaka mu yindi si ibaho igenda igendana n'ubumenyi uko bugenda bwiyongera. Uko ubumenyi bwiyongera ni nako imyemerere igenda ihindagurika. Nyuma rero nibwo haje abandi bahanga nka Albert Einstein wabayeho mu myaka y'1879 kugeza mu myaka y'1955, aho we yizeraga ko isi cyangwa isanzure n'ibirimo byose bigize Imana, kandi nabyo ubwabyo ari Imana. Ibyo bita pantheism cyangwa pantheism. Ese ibi ntibyaba bihuza n'ibyo Yesu cyangwa Yezu yavuze, ko utavuga ko ukunda Imana utabona kandi udakunda mugenzi wawe? Wenda giye nabisobanura ntago wavuga ko uzi Imana utabona ibyo ubona ni ibiri hano ku isi, niko wamenya Imana, nta bundi buryo bundi wayimenya. Ibyo Yesu cyangwa Yezu yabivuze muri Yohana wa mbere igice cya 4 ku murongo wa 20, cyangwa Paul aho avuga ati hari Imana imwe, umubyeyi wa byose, uri hejuru ya byose kandi uri muri byose, mu Befeso ibice 4 ku murongo wa 6. Nyuma yo kumva iki kiganiro, waba ushimangira ko umuntu ari we waremye imyemerere cyangwa imyizerere y'Imana, cyangwa waba wizera ko Imana ariyo yiyeretse abantu?
ese niba Imana ariyo yiretse abantu, yaba yarabiyeretse mu yihe nzira? Ese haba hari uburyo bwo kumenya Imana birenze iyi mitekerereze yacu? Mu gice kizakurikira tuzarebera hamwe ibyo abandi bahanga mu by'iyobokamana, theologians, theologiens, n'abanyamateka, historiens, babivugaho. Ariko nawe uhawe ikaze kudusangiza Imana wemera ndetse n'impamvu wemera ko imyemerere yawe ari ukuri kandi iganisha ku Mana y'ukuri. Wadusanga kuri Facebook na Instagram, Reason for Belief.